Yes, reka mfata n'umwanya nongere nshimire mwese mwamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates. Mboneraho gukomeza kubifuriza ibihe byiza. By'umwihariko mboneraho no kwifuriza abakunzi bacu mwese intangiro nziza z'ukwezi kwa gatatu. N'ukwezi twatangiye none ni tariki ya mbere n'ubundi z'uko kwezi. Twihuse rero tudatinze, ni munyemerere tunyarukire ku makuru agaruka ku witwa Idamange irya mugwiza Yvonne. Dureko noneho nyuma y'igihe kirekire uyu mugore atangiye kujya ku karubanda akavuga byinshi bitandukanye ndetse bitishimiwe n'abanyarwanda, tugiye kurebera hamwe icyaba kihishe inyuma yaba abantu bakomeje kugenda baduka hano mu gihugu cy'u Rwanda barimo nk'uyu Idamange irya mugwiza Yvonne. Byose rero bigufitiye muri no nkuru yacu inonose, ikiganiro kirekire hano mu gihugu cy'u Rwanda cyagiranywe n'itangazamakuru ndetse na bamwe mu nzobere zitandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Aho turagarukaho rero yitwa Murashi Isaï, uyu ni umwanditsi w'ibitabo ndetse akaba n'inararibonye mu mateka. Turaza rero kugaruka ku magambo akomeye cyane yahishuye gatanu kuri gatanu bigufitiye muri no nkuru yacu. Rebo hasi handitse subscribe, hanyuma njye nyuma yako kananga ni ku buryo burambuye n'ino nkuru yacu. Kwezi gushize rero nibwo abantu hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga bacitse ururondogoro maze batangarira umugore witwa Idamange irya mugwiza Yvonne wari umaze iminsi ashyira ibiganiro ku rubuga rwa YouTube byuzuyemo amagambo atamenyerewe. Arimo rero nayagaragajwe nko gupfobya genocide yakorewe abatutsi hano mu gihugu cy'u Rwanda mu mwaka w'1994 ndetse n'andi yo gusebya ibikorwa bya leta y'igihugu cy'u Rwanda. Ni kuri bamwe rero imvugo za Idamange zuzuyemo ubuyobe n'ubuhakanyi budasanzwe, zikaba rero ngo zarabibukije imvugo rutwitsi zagize uruhare rukomeye cyane mu gukwirakwiza inyigisho zagejeje kuri genocide yakorewe abatutsi hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ni kubandi rero uyu mugore yafashwe nk'uri gukoresha uburenganzira bwe mu gutanga ibitekerezo bye. Ni ku rundi ruhande ariko ibyakozwe na Idamange ni ibintu bitari bisanzwe kuko byari bimenyerewe ku basanzwe b'abahanze y'u Rwanda, ariko nanone mu gihugu imbere si ibintu byari bimenyerewe cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda. Aha tugiye kugaruka kuri Murashi Isaï, uyu ni umwanditsi w'ibitabo akaba rero n'inararibonye mu mateka, akaba rero bwitangazamakuru ko ibikorwa bya Idamange biri muri gahunda ngari y'abantu bafite umugambi mubisha wo guhakana no gupfobya genocide yakorewe abatutsi 94 binyuze rero mu gukomeza gushyigikira amatwara y'ingengabitekerezo ya Parmehutu. Uyu yagize ati ikiganiro cya Idamange cyashyizwe mu rwego rwa politiki kandi rutari rwo, ariko nanone iyo byitegereje ibya Idamange ni ibintu bisanzweho ariko bigenda bihindura isura, bigenda bihindura imikorere n'imigenzereze buri munsi. Idamange mushyira mu rwego rumwe na ba Kizito Mihigo ba Sankara, bahindutse ibikoresho by'abantu bakagendera ku ngengabitekerezo ya Parmehutu, ingengabitekerezo yo kurimbura abatutsi. Ibi bivugwa na Murashi rero bishobora kwemezwa n'ibyavuzwe mbere gato yuko Idamange hatangira ibikorwa byo gukwirakwiza ibihuha n'amakuru mahimbano ko ngo yaba yarabanje kugirana imikoranire n'abantu basanzwe badahisha ingengabitekerezo ya genocide ndetse banayikwirakwiza mu bandi.
ni mu bo bivugwa ko bagiranye imikoranire ya hafi imbere gato yo gutangira ibikorwa bye harimo Ingabire Victoire ndetse n'abandi banyarwanda baba hanze y'u Rwanda basanzwe bazwiho kugira ingengabitekerezo ya genocide ndetse no kuyipfobya. Murashi akaba yavuze ko nubwo FPR yahagaritse genocide yakorewe abatutsi ariko ingengabitekerezo yayo yagumyeho ndetse ibikorwa na Idamange bikaba biyihishamo mu rwego rwo kongera gucamo abanyarwanda ibice. Akomeza agira ati FPR yirukanye imashini abantu bashyize cyangwa se bafashije mu ishyirwa mu bikorwa rya genocide ariko ntabwo yirukanye ingengabitekerezo kuko ntawe urasa ingengabitekerezo. Iyo ngengabitekerezo rero yagumyeho yewe na ya mashini icika intege ariko igumaho ijya mu buhungiro. Ubu rero niyo irimo gukora noneho. Ibya Idamange rero ntaho bihuriye n'uburenganzira bwo kuvuga icyo umuntu ashaka ndetse ibi nibyo bigiye gukomeza bisobanurwa n'uyu Murashi Isaie. Ni mu gihe rero hari abarimo kwibaza uburemere bw'icyaha cyakozwe na Idamange abandi bateye hejuru bavuga ko ibyo uwo mugore yavuze biri ngo mu burenganzira bwe bwo kuvuga icyo ashatse ngo kuko ari kimwe mu biranga amahame ya demokarasi. Murashi akavuga ko nubwo abantu bakwiye kwisanzura bagatanga ibitekerezo byabo badakwiriye kurengera bitwaje demokarasi gusa ngo kuko hari nubwo ikoreshwa n'ibihugu by'amahanga mu gukwirakwiza ingengabitekerezo yabyo ndetse no kwangiza inyungu za Afrika. Yagize ati uburenganzira na demokarasi byavuye mu bakoloni iwabo bafite uko babikora ariko nanone iyo bigeze iwacu usanga bitagaciro ugasanga umuntu aravuze ngo coronavirus ni igihuha. Rero byitegereje usanga hari ubwo abanyamahanga bakoresha demokarasi kugira ngo badusenye. Aha rero ni naho tugiye kurebera hamwe uburyo impungenge ku ngengabitekerezo iri gukotera u Rwanda. Murashi yavuze ko irimo gukorwa n'abarimo Idamange kandi bakabikorera mu Rwanda aho kubikorera hanze y'u Rwanda nk'uko byari bimenyerewe biteye impungenge cyane. Yagize ati biteye impungenge cyane rwose biteye impungenge ku buryo ibi bintu tugomba gufatirana hakiri kare tukabirwanya hakiri kare tukumvisha abanyarwanda ko aya ari amayeri yo gusenya u Rwanda amayeri yashinzwe na Parmehutu. Yongeye ko kandi ibi bigize umugambi munini wo kugandisha abantu kugira ngo bakore ibikorwa bigayitse igihugu cyuzuremo akavuyo. Yagize ati ubu rero noneho byajyaga bikorwa hanze batinyutse noneho kuza mu Rwanda. Aya rero ni amayeri n'ubundi akoreshwa na Nahimana Thomas aravuga ngo bafate abantu babanige bafate umuyobozi abisibo bafata b'umudugudu bafata abapolisi barwane nabo. Urumva rero ni umugambi wo gusenya igihugu umugambi wo kurwanya leta mu buryo noneho butinyutse. Ba Idamange rero barimo kubasiba mu mutwe kugira ngo bazatinyuke batinyura abandi bantu. Niko rero Ingabire Victoire yaje guhangana n'igihugu imbere kuko hanze ni amagambo gusa ariko nanone barashaka gushyira mu bikorwa. Niyo mpamvu rero ibyo Idamange akora biteye akaga biteye kwibaza kandi ko tugomba kubirwanya tukagaragaza ko hari abantu basenya u Rwanda kandi bakubiyemo n'aba ngaba bari mu gihugu. Yanavuze ko kandi uyu murongo w'imitekerereze ari wo utuma aba bantu bakwiza ibindi bihuha birimo ko Perezida Kagame yitabye Imana kugira ngo bakanga abantu babahungabanye. Nubwo rero baba bazi neza ko ibyo bavuga ari ibinyoma byambaye ubusa. Ariko nanone nubwo ibi byose bikomeje kuvugwa na benshi bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abari imbere mu gihugu ndagira ngo twongere tugaruke kuri aya magambo yatangajwe agaragaza ko bibeshya. Murashi yavuze ko mu rugamba rwo guca ingengabitekerezo ya genocide abanyarwanda bakwiriye no gukomeza kwigishwa k'ibikorwa ko ibikorwa n'abagifite iyo ngengabitekerezo ari ibinyoma bisa kandi bibakora kandi ko ibyo bakora baba babizi. Yagize ati tugomba guca politiki yo kubeshya aho umuntu ahimba ibinyoma akabikinga abantu mu maso kugira ngo yiyoberanye ndetse yibonere inyungu ze.
ibyo rero birahari cyane bayidamange nuko bameze bakizito niko byari bimeze kuko ntibyumvikana ukuntu waririmba genocide yakorewe abatutsi ejo noneho ngo uririmbye yakorewe abahutu yongeyeho ko kandi abanyarwanda bakwiriye badakwiriye kugwa mu mutego wo kubeshywa kugira ngo bariya abantu bibonere inyungu zabo yagize ati bariya abantu rero bari hanze bose ni bakuru barabizi ko bibeshya ndetse barabizi ko bababeshya ariko nanone kubera ingengabitekerezo n'ibintu byabaye mu Rwanda bagakomeza kubeshya kugira ngo bibonere inyungu ntabwo rero ushobora kuba wari umuntu ukomeye cyane muri FPR hanyuma ugahinduka ikindi kintu biriya ni ibintu biteye ubwoba hanyuma bakirirwa bavuga ko bashaka gusenya gatsiko kayoboye u Rwanda kandi baragahozemo yavuze ko ibikorwa nabo bantu harimo ababa bikururira inyungu ndetse banishakira inyungu zinda zabo gusa aho kuba inyungu rusange nkuko birirwa babivuga hirya no hino Murashi rero akavuga ko nyuma y'urugamba rw'umuheto ubu hari kurwanywa urugamba rw'ibitekerezo yakomeje agira ati tugeze mu rugamba rukomeye cyane rw'ibitekerezo kandi ababirimo babirimo batabyumva bafite aho ibitekerezo byabo biroroshye ikinyoma cyabo kukigaragaza nabwo biroroshye ubu rero turi mu rugamba rwo kugarura u Rwanda rwubashye kandi rukomeye iyi nararibonye kandi yanasabye abari mu rubyiruko cyane cyane gufata iya mbere mu guhangana n'abaharabika igihugu cyabo witwa Idamange akaba yaratawe muri yombi biturutse ku magambo yatambukije ku rubuga rwa YouTube ngaye nguko rero murakomeza kugenda mudusigira ibitekerezo byanyu aho hasi nk'ibisanzwe gatanu kuri gatanu nanjye ndagaruka mu kanya nkomeza nkugezaho n'andi makuru atandukanye mu kanya gato kari imbere.